Neza, uburenganzira bw'umwana buzafata. Nshimye ko ugiye kwiyahura. Ashimye ko ugiye kwiyahura. Ndabinezerewe pe. Oya, urabinezerewe? Oya, umva se, ndabinezerewe pe, biranyuze, biranyuze. Igicucu mwana. Abaswitana b'iyi minsi nabo ntabwo bajya batandukana, ariko ndanarushye. Ino mbonde yo toka Satani mu izina rya Yesu. We sha mugabo. Mwambaze iki wowe? Reka nkubwire, ndakwinginze, va mu ishyamba, urekure urumogi, nkwereke inzira y'ukuri. Buretse, kuraho kamera, kuraho, kuraho, kuraho. Amarinete. Ndani ibintu ndabona byabaye cyane. Zimya, kuko mbona ari hatari. Zimya, ndazigenza gute? Kuraho kamera. Ikibiriti bimeze bite? Nyine ngewe ntabwo ndimo. Kunyicaye iruhande se wahawe? Sha man, Wicaye iruhande wahawe. Nanjye kukanuma man, nsigaye nge nanjye nkasoma. Aka ni agakize ubu. Sha man, kasoma gasoma. nabonye uri kukazinga hariya, niyo mpamvu naje man, siko nari nakwihishe. Kazinga iyo sura yawe imeze nk'iy'igitoki. Sha man, wanyegeraho. natekera vuba uzane nisomere. Wowe ugateka ibishyimbo cyangwa uteka ibidashya cyangwa uteka bimenye, wagira ngo ni urwo ruhanga rumeze wa musenzi, urashaka ngo ndekereye. Uzika ku kantu nk'iyo nkanyweye hariho mera neza man, uragira Kanyweza ngo ibyo cyangwa unywe ibitoteza mbi iruhande ku Sha man, nta oya, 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 ntawe nabyemera. Reka maze nkubwire. Wese ngiye man, ngiye ku kantu nako. Amahanga n'isimba ntanayashaka. Asigaho uri mu biki wangegeraho? Uri mu biki wa gicucu? Subira inyuma, subira inyuma. Sha, ibintu Kamera se, kamera uri kuyireba neza? Iki cyane cyane kirimo neza nyine, kamera urimo urayireba neza? Eh, ndi kuyireba fresh. Abaswitana b'iyi minsi nabo ntabwo bajya batandukana, ariko ndanarushye. Ino mbonde yo toka Satani mu izina rya Yesu. We sha mugabo. Mwambaze iki wowe?